yes, reka nkwifuriza muno dukomeje kubona kumvano TV. Tubashimire ko mudukurikira. Nakakanya je kubagezaho byinshi kubijyanye n'indwara y'imirari hamwe n'uburyo yavurwamo. Nkuko byemezwa n'abahanga, indwara y'imirari igaragazwa n'uko amaso abahengamye, umuntu yarebuka bona atari bamukerekezo kimwe. Abenshi rero bagira iki kibazo ariko ntago babazi kibitera. Kandi abenshi ntago bazi ko ari indwara ishobora kuvurwa igakira. Hano rero tuje kubasobanurira byinshi twifashishije ibivugwa n'abahanga, turabwire ko iri n'indwara ishobora gukira bitewe n'icyo abahanga babivugaho. Imirari rero ngo kubisanzwe bugisa nk'iyashyirwa mu byiciro bibiri. Icyiciro cya mbere ni igice kigaragaza imirari umuntu avukana. Wowe usanganye n'amaso abahengamye yerekeje mu gice cyenda kugana ku mazuru. Akenshi ugasanga aturuka ku ruhererekane rwo mu miryango. Mbese ushobora kuyakura ku mubyeyi cyangwa se urundi muntu mu muryango wayakuyeho, ariko iyi mirari yo umuntu aba yayivukanye. Iya kabiri ni imirari ituruka ku mpamvu zitandukanye zirimo kuba umwana yari akeneye kwambara rinete hakiri kare. Kutazambara rero bikarangira amaso yagiye mu mirari cyangwa se yagize icyo kibazo. Ibindi bishobora gutera ikibazo cy'imirari kandi ni igihe umuntu avutse rimwe mu maso ye ridafite ubushobozi bwo kureba neza. Hari n'imirari kandi ishobora guterwa n'indwara ya kanseri. Iyi kanseri ikaba ifata ijisho bigatuma nyine ritakaza ubushobozi bwo kubona. Abahanga bavuga ko gukomereka ijisho nabyo biri mu bintu bishobora kugutera kureba imirari, ndetse no kuba umuntu yarwara ikibyimba ku bwonko bigatuma imitsi y'ijisho rikoresha nyine itabasha kongera gukora neza. Ku bisanzwe rero iyo umuntu agiye kwivuza ikibazo cy'amaso areba imirari ko atarabisanganwe cyangwa se atarabivukanye, bituma kwa muganga babanza gusuzuma neza indwara yaba yarateye icyo kibazo. Rimwe na rimwe nyine basanga hari indwara iba yabiteye ikomeye, cyangwa se bagasanga afite nk'ikibyimba ku bwonko aricyo cyabiteye. Iyo bamaze gusanga afite icyo kibazo, icyo babanza kuvura cyamara gukemuka, noneho bakaba bakurikiza kuvura cya kibazo cy'imirari. Iyo basanze umuntu yarayivukanye baramusuzuma, ubundi basanga nta kindi kibazo afite bakamubaga. Amaso bakayihindukiza kongera akareba mu cyerekezo kimwe, basanga biterwa n'ikindi kibazo kitari icyo bakabanza gukemura icyo kibazo, noneho imirari bakayivura nyuma bikurikiyeho. Mu bibazo bitandukanye nyine umuntu ufite ikibazo cyo kureba imirari usanga ngo ubwonko bwe bwirengagiza amakuru amwe n'amwe, cyane cyane iyo bwahawe na rya jisho ritareba neza. Izindi ngaruka z'iyi ndwara ngo ni uko umuntu ushobora kumutera ipfunwe mu bantu. Rimwe na rimwe ugasanga batamugirira icyizere cyangwa se bamuhimba n'amazina atandukanye muri sosiyete abarimo. Mu bihugu bimwe na bimwe kandi hari aho ngo usanga umuntu adashobora nko kwinjizwa mu gisirikare cyangwa hari izindi serivisi ashobora kudahabwa bitewe n'iki kibazo. Ibyiza rero iyi ni indwara ivurwa igakira n'indwara nk'izindi, iyo ugeze kwa muganga bareba uburyo bagufashamo bitewe n'ikibazo cyabiteye. Ntabwo byita ku myaka ngo bivuge ngo urakuze ntiwakira, mbese n'ikibazo gikemurwa n'abahanga mu kuvura. Mu bitaro bitandukanye byo mu Rwanda ho cyane cyane bivura amaso, bashobora kubigufasha kandi wifashishije ubwisungane mu kwivuza waba ukoresha ubwo aribwo bwose. Naha buri wese kubyitaho no kubigarukira, imirari nde ntago ari ubusembwa bwa burundu, kugera kwa muganga biba bihagije ngo arebe icyabiteye, nyamara kugikemura nayo bayivurikire. Iyo basanze nta cyabiteye kidasanzwe ariko wavutse, bahita bakuvura ugakira ugataha. Twe nk'imvano y'ibyakugirira akamaro rero n'aya makuru twakugezaga hajyanye n'indwara y'imirari. Niba utarakora subscribe, iyo ni umwanya mwiza wo kuyikora kugira ngo izindi nkuru zose tuzakora ubutaha zizakugeraho ku gihe. Iyi ni Imvano TV, njye nitwa Alphonse, mbifurije amahoro.